BM ariko amateka yatangiye kuyandika kwagiye gukorana na company y'igihangange akaba uyu munsi tuvugana indirimbo ye yasohotse tukaba rero dufite gahunda ko tugomba noneho kuzamura ibyo bikorwa tukanabimenyekanisha cyane cyane muri East Africa kuko dufite na projet nyinshi turi gukoranaho hari projet ya Dr. Jose Chameleone yatangira umuziki mu gihugu cy'Ubwongereza aho yabaye imyaka igera kuri 20 mix n'umuhanzi wo muri Nigeria ariwe bita Runtown ndakeka ko benshi muri mwebwe Runtown mu muzi ndagira ngo introducing ho right now bamwe mu bahanzi bamaze gusinya na The Men Hub baje batangiye gukora nayo navuga ko bimaze iminsi tufite n'ama projet hari indirimbo ya sorts uyu munsi hari indi irasohoka mu minsi mike cyane aka kanya tuvugana The Men Hub yamaze nayibabwiye kuva mu ntangiriro ko nifuza gukora label cyangwa umuziki nyarwanda cyangwa se n'undi muziki mu buryo buri international tukaba isi yamenya ko mu Rwanda natwe dushobora gusupportinga byunze dushobora gukora umuziki dushobora kumanaginga ku rwego ruri international niyo mpamvu mu rwo rwego ngiye kubetodusingaho umuririmbyi BM BM ni umuhanzi uri international kwereka biography ye ibikorwa bye ibitaramo yitabiriye kugeza ubwo rero agiyeze muri The Men tugiye gukomerezaho imishinga yagize wenda ubwo mu byo muri mubaze cyane amazo yanyu dushobora kuza kumuvugaho irenze for now n'umwe mu bahanzi babashe kugana na The Men ku ikubitiro mbere yuko azane kuko tumaze gusinyana n'abahanzi babiri harimo BM harimo na kanaka mafone Babi nawe wenda kuri BM twabanza tukareba BM ho gatoya platform ze ikorwa bye ibitaramo yakoze indirimbo nkuko nababwiye ko ari umuhanzi uri international yatangira umuziki mu gihugu cy'Ubwongereza aho yabaye imyaka igera kuri 20 ariho yabashe no guproducinga iyi ndirimbo Lozarina ngira ngo benshi muri mwebwe murayizi indirimbo yakoranye na Wilorongo ndetse aza gukora na remix n'umuhanzi wo muri Nigeria ariwe bita Runtown ndakeka ko benshi muri mwebwe Runtown mu muzi so niwe muri gukurikirana indirimbo yiwe nini cyane uko yakoze ibitaramo byinshi muri South America yakoze ibitaramo byinshi mu Bwongereza yakoze ibitaramo byinshi muri Amerika hafi ya state zose tukaba rero dufite gahunda ko tugomba noneho kuzamura ibyo bikorwa tukanabimenyekanisha cyane cyane muri East Africa kuko dufite na projet nyinshi turi gukoranaho hari projet ya Dr. Jose Chameleone twamaze gukora recording and everything hari projet na Eddie Kenzo twamaze gukora nayo record yararangiye hakaba na projet na Spice Diana izo ni projet eshatu zigomba no gushutingirwa muri Amerika ndetse no mu Buganda umuhanzi wa kabiri ni Babi Music muramubona nawe ni umuhanzi ukomoka muri Republic Democratic of Congo ariko wanabaye mu gihugu cy'u Burundi igihe kinini cyane uburyo ubwene gihugu bwo muri Afrika buri mu Burundi nubwo akomoka muri Congo ariko akaba ari n'umuhanzi w'umunyamerika n'umunyamerika Babi ntabwo afite amateka manini nka ya BM ariko ubu amateka yatangiye kuyandika kwagiye gukorana na company y'igihangange akaba uyu munsi tuvugana indirimbo ye yasohotse Aristide Bandebera ni indirimbo twakoranye na Konde Gang
nk'ibisanzwe murabizi ko nkoranye n'aba basaza abavandimwe bagenzi banje imyaka myinshi cyane akaba ari indirimbo yakoranye n'umuhanzi witwa Kajara abayireba mwayibona abari bushobore kujya kuri YouTube channel ye murayibona kuko indirimbo iri hanze already TikTok yes so abo rero nibo bahanzi navuga ko murakurikiye no kumbuga zabo za Instagram nibiki muraza gusanga ko bamaze kuba poste na The Man nibo bahanzi bari gukorana na The Man kugeza kuri uyu munota ari nabyo navuze ko projet ya mbere yasohotse iyo ni ya Babi projet ya DM nayo irasohoka mu mpera z'iki cyumweru nayo ubwo ndi mu gihugu nzagerageza kwibagezaho ndetse no gukora media tour mu buryo bwa promotion izo ndirimbo z'abahanzi bari gukorana na The Man navuga ko hari n'abandi bahanzi benshi tukiri kuganira cyane cyane abanyarwanda kugira ngo nabo babashe kujoininga The Man Hub muri uru rugendo twatangiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ya tuvuye kuri iyo projet y'umuziki The Man Hub iri gukora twajya kuri project ya company ya taxes. Ni company ifite experience ikomeye cyane imaze imyaka igera muri 6 ikorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bice bitandukanye. Yavukiye muri Houston, Texas ariko iri expandinga ku buryo dufite aba agent ahantu hatandukanye harimo za Portland Maine, harimo za Michigan, harimo Indiana, harimo Arizona ari ubu ngubu twashyize icyicaro nyuma yuko mbashije kugura imigabane muri iyo company yabaye ngombwa ko igomba kuza igakoreraho nanjye ndi gukorera nani kigukora muri Houston igukorera muri Arizona Phoenix muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni company rero ifasha abanyamerika bose mu buryo bwo kudeclara imisoro yabo, gukurikirana business zabo, gukurikirana ama insurance yabo, gukurikirana ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'imisoro cyangwa se inguzanyo w'amadeni n'ibindi byose. Ya company yitwa Nat Venture ikaba director general wayo yitwa Karuba Natali. Nkaba naraguzemo share ndetse nkanahabwa na post ya marketing manager yadufasha we kuhanga akayitumurikira akayitwereka ubwo nayo na babwira ko ibyo nge nkoze mbikora mu izina rya The Man. So ubwo numwe mu mushinga The Man yinvestinzemo iyo ni investment The Man yabashije gukora muri iyi minsi yose maze nirukana. Murakoze cyane.